Red Blue JD. Waba ugitekereza uko isi yamera nta kintu cyitwa amategeko cyangwa amabwiriza bibaho? Mbese icyo umuntu atekereje ahita agikora nta nkurikizi? Urusobe rw'ibitekerezo n'ibyifuzo amamiliyoni n'amamiliyoni byirirwa bizenguruka mu mitwe y'abantu. Turamutse twemerewe kugerageza kubishyira mu bikorwa uko dushoboye, nta kindi na kimwe twitayeho yaba ikinyabupfura, amategeko, umuco cyangwa se imyemerere. Isi yakwibasirwa n'akaduruvayo ko ku kigero tutabonera igipimo. Ubwenge bumenye gutandukanya ikibi n'icyiza. Ariko igikomere gikomeye kurusha ibindi byose yaba yaragize ni imirwano yamaze imyaka hafi 200. Iyi ntambara y'igihe kitari gitoya yashyamiranyaga bikomeye abakirisitu n'abayisilamu, yatangiye mu kinyejana cya 11. Ibihumbi n'ibihumbi by'abakirisitu n'abayisilamu bahasize ubuzima kubera agace k'ubutaka katari kanini cyane mu busanzwe, ariko ikibazo cyatumaga gateza impagarara byari uko ari Yerusalemu gusa. Ibihumbi bitabarika by'abantu baturutse imihanda yose bajyaga kurwana n'abandi baturutse mu bindi bice bitandukanye, bashyamiranyijwe gusa n'iby'imitima yabo yizera. Benshi babaga biteguye gutanga ubuzima bwabo kubera Imana, abandi nabo bagakora ubwicanyi ndengakamere mu izina ry'Imana. Ni intambara b'iki gihe bafata igihe kinini bayibazaho byinshi. Ese ubundi Imana yakigikira nde hagati y'abayisilamu n'abakirisitu mu gihe bose baba bayisenga bagatandukanywa gusa n'agaciro baha intumwa zitandukanye zayo? Mu kiganiro Umurage n'Amateka cya none twahisemo kugaruka ku nkundura zaranze abakirisitu n'abayisilamu kuva mu kinyejana cya 7 inyuma y'ivuka rya Yezu. Ni intambara ziswe Crusade. Izi zashojwe ku mugaragaro n'umupapa witwaga Urbain II wari ufite umujyi kandi uhora ututumbamo kuba impamvu y'amakimbirane, kabone nubwo waba utuje by'igihe runaka. Nyinshi mu mvururu zibasiriye uyu mujyi w'amateka zabaga byanga bikunda zifite aho zihuriye n'imyemerere, kuko ari wo mujyi ku isi ushobora kurangamirwa n'imbaga itabarika iwufata nk'ipfundo ry'imyizerere yabo. Abayahudi banagifite imyemerere yabo ya Kiyahudi bawufata nk'umujyi ubumbatiye amateka akomeye, arimo kuba ariho hari hubatse ingoro zikomeye zirimo iyubatswe na Herod ndetse na Salomon umuhungu wa Dawidi. Ku bayisilamu bose bo, Yerusalemu ifatwa nk'ahantu Muhammad yazamukiye ajya mu ijuru aturutse ku musozi waje no kubakwaho umusigiti ukomeye cyane nyuma y'urupfu rwa Muhammad, bawita umusozi w'ingoro ya Yerusalemu. Uretse n'ibyo, ariko mbere y'uko Meke cyangwa se aho bita Imaka haba icyerekezo cy'amasengesho y'abayisilamu, Muhammad yari yarategetse abayisilamu ba mbere ko bajya basenga berekeye Yerusalemu. Gusa Abayahudi bo muri aka gace banze guhinduka ngo bemere Isilamu. Niko guhindura Imaka hagirwa icyicaro gikuru cy'idini ya Isilamu aho kuba Yerusalemu. Gusa nanone ibi byerekana uburemere n'akamaro uyu mujyi wa Yerusalemu wari ufite ku bari bafite imyemerere ya Isilamu. Abakirisitu bose bo aho bava bakagera nabo bakomeye kuri uyu mujyi w'amateka aremereye Yerusalemu, kuko ariho uwo abakirisitu bose bafata nk'umwami n'umukiza Yesu Kristo w'i Nazareti yabambiwe nk'ikimenyetso cyo kurokorwa kwabo. Nyuma y'urupfu rwe abamwemeraga bose, ni ukuvuga abakirisitu ba mbere, byabasabye imyaka byibuze 400 kugira ngo abarubani bari barigaruriye Yerusalemu ibirindiro muri uyu mujyi wa Yerusalemu.
mu mwaka 636 nibwo ubwami bw'abaromani bwari bukomeye cyane bunafite umurwa mukuru wa gikristo witwaga Constantinople binibutse umwami w'abami Constantin wa mbere amezi atandatu y'ibiganiro nikozanyaho rya hato na hato banyira umugi no kuvuga abaromani bari bahagarariwe n'uwitwaga Sofone wari umupadiri bageze aho bemera kumanika amaboko uyu mupadiri Sofone yageze aho yemera gutanga umugi wa Yerusalemu kuko yabonaga byanga bikunda ubwinshi bw'abayisilamu bari babateye nta kuntu bari kubatsinda icyakora yategetse ko kalifa w'abayisilamu ari we nyirizina w'iyizira mu gikorwa cyo kwakira umugi ku mugaragaro nyuma yo gufata Yerusalemu abayisilamu nibwo batangiye gukomeza imbaraga zabo mu gace ka Palestine yose ari nako bagendaga bakwirakwiza imyemerere yabo ku neza rimwe na rimwe bikaba no ku nabi uyu mugi bawufashe mu mwaka wa 637 Islamu yarakomeye cyane mbese Yerusalemu yose yafatwaga nk'umugi w'igicumbi cya Islamu ndetse banubatswe umusigiti umwe mwikomeye cyane n'ubu witwa Al-Aqsa ubuhangage ariko bwaje gukomwa mu nkokora mu kinyejana cya 11 ubwo abayobozi ba kiliziya ku isi bari barambiwe imwe mu myitwarire y'abayobozi b'abayisilamu nka kalife wa Kairo witwaga Fatimide wabujije abakirisitu gukorera ingendo ntagatifu i Calvario biyibutsa inzira y'umusaraba w'umwami wabo Yesu Kristo ndetse asenya na bimwe mu birango by'amateka ya Yesu nubwo uwo musimbuye yongeye kwemera yari yagateye imbere na gato aho nta politiki nzima zashoboraga gushyira uburayi ku murongo ibi byahaga abantu batandukanye urwaho rwo gukora ibyo bishakiye nk'urugomo n'ubwicanyi ndengakamere bagamije gucyuza abantu ibyabo urwego rumwe rwari rwubatse neza rwari kiliziya gatolika kandi
bitwaga abaserjukide bamwe twigeze kuvugaho bari bamaze kwigarura ibice bitandukanye harimo na hari harahoze mu matwara abakristo ba orthodoxe ubundi bageraga ni ashobora kugira uruhare mu guhindura imitegekere y'abanyaburayi muri rusange yafashe ubu busabe bwa Alexi wa mbere intangiriro nziza mu bya politike mpuzamahanga nanone ariko papa Urbain wa kabiri yabonaga ashobora gufasha Alexi ariko nawe akaboneraho agakomeza intambara yo kurwanya Isilamu kuko kuva araho kuza gufata umusaraba ku buryo bweru byari ugufata udutambaro dukoze umusaraba maze bakatudozera ku myenda yabo mu gituza bikaba byarashushanyaga ko biyemeje kujya mu burasirazuba gukiza abavandimwe babo bicwaga n'abayisilamu ibihumbi n'ibihumbi by'abagabo abagore n'urubyiruko biganiye gufata icyo kimenyetso kubera gusezeranwa ko muri iyo ntambara bazungukiramo ubutunzi butangaje kuko babwirwaga ko Yerusalemu yari umurwa ukungahaye bikomeye ibi nabyo ni bimwe mu byumvikanye mu buhamya bw'umuyobozi
You who once fought against brother and relative. Que c'est d'entre vous qui ont un jour. Vanhu mwaba mwarigeze mu rwana n'abavandimwe banyu n'abandi ba hafi. Mubireke ahubwo mutangire mu rwanya ibihazi. Mubimenye uzafata inzira atagamije ibyiza by'isi cyangwa kwishimisha ahubwo abikorera kurokora roho ye no gufasha kiriziya. Azabona indurugesi z'ibyaha bye. C'est péché. Rosate yatumye umupapa akora iyamamaza bitekerezo rikomeye mu buryo bwose bushoboka. Yafatiranyije abarwanyi bo muri bwa Burayi nababwiye bari bwarasaritswe n'urugomo n'inzara, maze abizeza ko ibikorwa byabo by'urugomo bagiye bahura mu nzira n'abandi bakirisitu bari barumvise amasezerano ya papa, maze bakaza kwihuza n'ikivunge cy'abagabo babaga bakurikiwe n'abagore babo. Benshi muri bo bagasiga bagurishije amasambu kugira ngo babone ibibatunga mu nzira ndende igana mu butaka butagatifu. Nyuma y'igihe kitari gito cy'urugendo cy'abagore n'abana n'abagabo batazi ibyerekeye intambara n'imirwanire bari bigiziye mu ntambara ntagatifu. Ngo ariko yirinze kubabwira nabi kuko ubwinshi bwabo nanone bwamuteraga ubwoba, kuko iyo bashaka bari kumuhirika ku bwami kandi bari kubikora nk'umunyuzo.
buje mu mayoboko ngo nanone buje mu maboko y'abandi barwanyi bo bagaturika. Abashefu batatu basezeranyije umwami Alexi kubwo butaka n'ubundi bwose bazanyaga abaturike b'abayisilamu bazagumuha. Hitwa Ganise, ubu hitwa Iznik. Icyo gihe hari hamwe mu hantu abaturke bari barambuye Empire Byzantine. Barabuze aho bamenera kugira ngo binjire muri uyu mujyi wa Nice. Nyamara igihe cyarageze bashaka ibikoresho byo kubomora urwo rukuta maze urugamba ruraniha. Abakirisitu begukanye insinzi yabo ya mbere bibagoye, ariko hari ikindi gice kinini cy'umujyi batarafata. Nyuma ariko batangiye kugwa mu mutego wo kutubahiriza amasezerano bagiranye na Alexi. Umujyi maze bemera kumanika amaboko basubiza umujyi wose Alexi, aho kugira ngo uwo mujyi wose uzafatwe n'ingabo z'abakuruwaze b'abagaturika batababariraga na gato. Abakuru b'ingabo z'abanyamisaraba, ndavuga abagaturika, bafashe ibi nk'akagambane ka Alexi wa mbere, babahaye ubutumwa bwo gufata umujyi barangiza bakawumuha, hanyuma agaca inyuma akumvikana n'abanzi babo b'abayisilamu. Ibi byatumye ubwami bw'ababizante baba orthodoxe bujya ku ruhande rw'abanzi b'abakirisitu gatolika bari barazanye n'intambara. Bafite n'amayira atangaje cyane nk'uko umusirikare warwanye muri ibyo bitero yabitanzemo ubuhamya. Abaturike baratugose ahantu hose, batera amacumu n'ibisongo ndetse banarasa imvura y'imyambi mu ntera itangaje. Abasirikare b'abakirisitu bari barashobewe n'uburyo abaturike bakoreshaga kugira gakurura bakoresheje amaboko yombi, ariko imiheto yabo ifashwe n'ibirenge barangiza bakarekura, ari nayo mpamvu ngo barasaga kure kubera imbaraga nyinshi bashyiragamo. Iyi ntambara yakomereye cyane igice cya Bohemo, wari umaze gutakaza abarwanyi bagera ku 400,000, ariko abandi banyamisaraba bari bazanye na Baudouin na mukuru we Godefroid ntibari bari kure. Baudouin na Godefroid n'ingabo zabo zageraga ku 55,000 bari bamenye akaga Bohemo arimo, maze baza bihuta cyane ngo bamutabare. Abaturike b'abayisilamu batunguwe n'umuriri w'abandi bakirisitu bari baje bisuka kandi bafite ibikoresho bitangaje nk'inyundo, amashoka n'ibisongo bitangaje, barihirukankira kuko babibonaga ko batari buze gukira.
cyane kandi gupfa kwe ngo byatumye ubutunzi bwe bwose bwegurirwa bene wabo Bodwewe asigara amaramasa. Ibi byatumye Bodwe ahindura intego y'intambara akajya rwanda tekereza kwigwizaho imitungo gusa. Bivuga ko uyu mugabo yahise ategura abagabo bandi b'indwanyi kabuhariwe bageraga ku ijana maze biyomora ku barwanyi ba Crusade bagendaga hamwe maze bo bahita bakorera irindi tsinda ryabo bwite batera umujyi wa Edes bagamije kuyigarurira kugira ngo bigwizeho ubukungu bwawo. Ikibazo uyu mugabo yagize nuko yasanze Edes ari umujyi w'abakirisitu uretse ko bari barigometse ku Baturki. Nyamara we yateye uyu mujyi wa Edes atekereza ko azawusangana n'Abaturki maze akaba Red Blue JD.